se ubavande hari sukana dusuza ihora za urabamo kazi nuna suhoza abantu tubabarire pe uhura mu usi bantu anta ucara nkubwire ibibagenze Muraho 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 neza Eh Ni ntebe zawe nazitije Kuko ngwino natwe turashimira Imana Abangaba uyu nguyu yitwa Safi ndabizi ko uyu nguyu hari gihe yadusuye nuko wihutaga utana mubaje amazina ye uyitwa Safi ni inshuti y'umugabo wanjye yigize no kuba randirodi wiwe uriya we ni umuntu yiyambaje kugira ngo aze tuganire ku kibazo cyabaye hano tumaze iminsi nkuko umugabo wanjye yagiye bivugwa ko intandaro ari uko njye nawe twaryamanye akaba ari byo bigiye kumviramo gusenya kandi ni ukuri ndengana ibwo rero muri make nibyo byabaza muhe inokoraga ati nawe niko se ngo bamwita jambe nito koko ngo ariko ngo ibaza urugo rurasenyuka nkagufunge utuma urugo rusenyuka neza neza ahubwo nge ndatungwe n'umuntu w'inshuti si byabivuga rwose ibyo bintu nta nubwo byanabaho asubwo yatinyutse niba wenda mwe mwaraganiriye ese muri mwe bwari umuntu yatinyutse arabibwira aho ya ntabwo byabura bitewe nuko hari igihe umuntu aba ari umuvandimwe wawe kuko uyu yanyembaje nk'inshuti y'umuryango cyane ko namubereye yambereye randirodi nubwo nkunda kuvandi ntabwo byabaga ari byiza ariko buriya ngo ntukagire uko ndagize Abana Shaka ndaho banza nawe mbeshye ntabwo ari bwo yaho yatinyuka kabivuga. Wa undi waje kuguhenda henda ngo tutize. Hano. Ndi umusore. Nge ndi umusore. Oya. Njewe. Ubundi urebye nanjye na umugabo w'uyu nanjye namufataga nk'umupapa w'ubwo rugo niwe twe twa. Kuko niwe urumva niwe udukuriye. Ubwo nanjye nabaga hariya ubwo urumva nk'awe nk'umukuru w'umuryango. Ni twitaga papa. Ubwo ni papa namusigaye. Eh ubwo nanjye namwitaga mama wanjye kuko urumva yaratunzwe ubwo niwo nita papa. Eh. Hanyuma se niba atari ibanga. Wowe na Ivan mupfanike. Ah ntacyo pe ni ubuvandimwe. Ni kuba gusa nyine ari ubushuti. Eh nkuko nabona nk'uyu bambwe ngo sitwa Safi. Yego nkuko namubona tukaba inshuti akaba yamfasha akaba yangirira neza cyangwa mu kimwe nanjye ngamugirira neza icyo ni ubuzima tugomba kubamo bwa kinyarwanda twese hanyuma ari wowe nanze na ba Ivan uwaje saa mundi hano ni Ivan yaje ansanga yego ari umusore mugenzi wawe oya yaje afite urugo agusanga mu nzu yawe kuko hari ikintu tubaho nko muri Kigali Kigali rero n'ubuzima buragoye nk'umuntu nk'inshuti yanjye ubwo urumva nyine ubushuti nanjye uko ndi kumufata nk'inshuti yanjye yaje anekereza ibibazo afite umuntu inshuti yanjye urabona ukuntu muri Kigali bimeze ibintu byo bukode ndeba ukuntu ubuzima bumeze ndamubwira ati noneho mba mu nzu nini kandi umusore iyo nzu nini kubanyibamo ingana kuriya irananjena ahubwo ubaye wabibasha we waza ugafata icyumba kiri hano ubwo gihuriyemo n'ikindi cy'umugore urumva ni bibiri njyewe kamwe ndumva kaba kamagije cyane ko nta bintu byinshi mba ndi bukoreremo ni ukugenda nipagasiriza nkaza nkaryama ariko wowe kubera ko ufite umuryango icyo cyumba wakibamo n'abana bakaba mu kindi nawe ukaba mu kindi wenda fero tukazihuriramo numva nta kibazo wabona abashyitsi ukabakira nanjye nabona abashyitsi nkabakira umwe akajya hari rumwe yego nuko nkuko wafashije ayifata nuko namufashije none mukajya mufatikanya kwishyura
turabyumvikana nk'abantu twari inshuti tukareba ukuntu tubibara tukishyura yego hanyuma ngo waje kumurangira cyangwa ngo ugakora ibintu by'ibyo njye nanubwo ibyo bintu ubwo urumva nta n'ubwo nanabikora reka reka kose oya nanubwo nanabimurangira cya mbere mba nagiye mu kazi kandi ibyo by'ibyuma ntabwo bishyira ku mugaragaro biza mu bwihisho oya gusa nanjye nabyumvise nk'inkuru nanjye naratashye umudamu anekereza uko ibibazo bye bimeze anekereza ko umugabo we bamufunze bamuza ibyo yaguze avuga ngo ni ibyibano bavuga ko bamufashe kubera ko yabiguze ari ibyibano gusa ntabwo nari mbizi kareka ntabwo nari mbizi ko babana mufunze cyane ko iyo nkuru nyimenyeye mu rugo ntabwo nzi ko ari uko gahunda ziwe zagenze gusa nanjye ubwo nuko nabyumvise ngeze mu rugo hanyuma tukabona twibaza tuti nyine urumva baramufunze aragenda abayo wewe imibereho yawe ngo na madamu ngo mwajyaga mujyana nyine mukajya gupagasa bisanzwe nk'ibisanzwe oya tujyana njye na madamu wiwe nyine mwahise mumvuga ati reka dukomeze dukore ibyo ibi kubera ko umugabo agiye nyine urwo hatagira ubasuzugura ngo mukomeze mukorere hamwe ni umwazibaga icyuho cyari kije aho ngaho oya kandi koko iki kigali murayiyobewe oya iki kigali buri wese arihigira ntabwo wajya kuvuga ngo si ubwo ibyo bibaho urabona umuntu afite urugo rwe nanjye ndi kwimenya ntabwo ibyo byabo ahubwo ubwo njyewe nakomeje gahunda zanjye nkajya nza nkabaza amakuru nkabaza amakuru nkamubaza nkamubaza uko bimeze rimwe na rimwe ahubwo nkamubaza se uwo mugabo twakora iki tujye kureba ko twamusura cyangwa mu kimwe turebe niba hari n'ikigombwa tube twamufunguza nicyo cyaba gisabwa ntabwo tube byirukemo nk'umugore we wumva igisabwa kambe mpagasa wenda hari igihe icyo bazagusaba kizaba ngombwa yuko nanjye hari icyo mfite ngo nongere ni uko byagenze hanyuma rero ngo ntuze bayasi bamafungura ngo yasanze mwasohotse cyangwa ibintu byo kubeshya nyine oya mbanza nawe ari aba oya ibyo bintu ushobora kuba wenda hari abarimu bari mu matwi yiwe kuko ntawamenya iyo umuntu afunguwe aba afite ihungabana birashoboka rwose iyo umuntu afunguwe aba afite ihungabana ariko ibyo bintu ntabwo byabaho cyane yuko yanaje rwose akadusanga hano umunsi nari nanaruhutse umunsi afungurwa munsi oya aya hari haciyeho iminsi afunguwe kuko afungurwa nta kibazo cyabayeho haciyemo iminsi tuganira bisanzwe turi inshuti bisanzwe niyo mpamvu ngewe ndi kuvuga ati wenda wasanga ariko wakunda abantu bumva amagambo yo hanze ugasanga ayo magambo nawe ntabwo abashije kuyakontorora hano umufungwa abagifite ihungabana ubwo wenda nkavuga ati wenda wasanga ari ayo magambo yubakiyeho gusa ubwo haciyemo iyo minsi yaraje dusanga hano muri salo nicaye muri izi ntebe zanjye hano izi nizo zanjye ebyiri noneho umudamu yambwiye ngo nimutize imwe aryamishe mu mwana ndayimutiza nawe yicaye ahangaha amaze kumuha ibere ariko twavuganye yuko agiye njye nari ngiye koga ubundi kuko nifite gahunda zanjye nk'umusore ubwo murabyumva nyine zo kujya kuryoshya noneho umudamu arambwira ati mfasha njyewe hari gahunda mfite zihuse ko duhurira muri dushe mbanze njye muri dushe noneho nimara kuva muri dushe nkore gahunda vuba vuba kuko baranshaka cyane njyewe ahubwo ngira ngo ni ibindi bibazo nabo byabo urabizi ko umwana agomba kuba kuko nabwiye ko mbafata nk'ababyeyi nabibabwiye noneho ubwo ngenda avuga ati nk'umuntu w'umubyeyi umfashe umbwiye gutyo reka mureke abanze akemure ikibazo cye ngenda ajyamo nyuma nta kibazo ubwo mbamuretse uko ubwo ayivana dusanze bimeze gutyo araza umugabo yinjiye mu cyuma n'isinamiye ibyo abwiye umugore wiwe ngo asohotse agenda igikapu ibyakurikiyeho nyuma ntabwo mbizi umugore n'inyuma nagiye kumva numva ngo uzi ko wa mugabo yafashe imyenda yagiye yabahaye ubugari yewe yagiye
ubwo cyangwa ikintu cyo gutunga umugore ariko bava gutunga umugore kubaka urugo bya bimena nabwo ati ndeguharire ukomeze ibya cyane kurumba yaramaje kujya nihungabana n'umuntuye muri gereza kandi cyatungaga umuryango cyose bakaba bari bagurisha ako kabotike kujya bamufunguze n'abyagize n'abafata imyenda y'umugore nayo igende igurishwa kujya bashe kubona amafaranga ajya gufunguza umugore wenda ashobora kubanye ikintu mise mbitekereza mbashe kumva zino mpande zombi yaba iruhande rw'umugore ruhande rw'uyu muvandimwe n'uruhande rwa Land Rover wanjye ndigutekereza bose cyangwa yabonye ko ibintu ubuzima bukomeye bwo muri Kigali kwishyura inzu kongera kugura imyenda y'umugore azongera akambe cyakunya babone icyo gucuruza no kubona ibitunga abana banabira mu kumwe ati reka nitwaze kuko nsanze bicaranye muri salo mvuga yuko baryamanye none nge mite nigenda nabo nyine bahanga n'ubuzima bwabo ariko nuza ariko ndavuze ko Ya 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 ya
Yara ufashe nabaza Safi keka niba yaramubwiye ko yadusanze mu cyumba kuko uko nabahaye ibyumba bibiri aba ibyo babamo ako twemeranwa ko sora tuzaya tuyihuriramo ibyo bimenyetso se yabarabisanze muri salo kasa mganije da yabasanze mu cyumba yagaho ko niyo uyu musore yari yicaye umwana aryamye muri iyo ntebe ikurikiyeho maze nde nikunamuka ku mwana kumwe unamuka gahoro kugira ngo adakanguka noneho rero yeye nikunamutse ku musore wari hano nese namunamukaho niko koko atanatekereje ntiyareba dufite abana baba bari hano wenda icyo gihe bizamini byari byararangiye ku ishuri batakigeho bategereje proclamation ubwo rero ntatinyuka noneho kuri ayo manwa abana bahari ngahubwo ngicyo numva ko banyamwe nabwira ngo ni nihungabana nawe bwe abaye ari umuntu utekereza umuntu yajya kunama muri salo kunama hejuru y'undi muri salo hano hari icyumba kitwa ngo ni cyanjye musore nawe yasize ibindi byumba niba niba twakabaye dutekereza yuko wenda uwo muntu atari buze vuba ko ari twajya gukora ibyo wenda dutekereza ko atari buze vuba ntitwakabaye tujya no muri icyo cyumba ariko nawe ngo yaje ngatunguranye gutyo ntabwo isaha yasanze azira ngo ariwe yagize ibyahe gusa njye namubonaga mu gihe wenda rimwe na rimwe twanahuriraga hano nimugoroba ahize ko abasore twebwe igihe cyose nukugere hano nijoro buriya nubwo baba mu hano ariko hari ku muryango usohoka hanze buri wese afite urufunguzo rwawo kuri uyu muryango natasangahe natasaa cyenda z'ijoro natasaa tanu natasangahe ubwo mba mfite urufunguzo ntabwo bagomba kunyikanga apfa ku icyumba cyawo gikinze bivuze ngo ahangaha buri wese afite urufunguzo rw'ahangaha yego ubwo batasaa kumi z'ijoro uraza ugakingura ukinjira mu cyumba cyanjye nawe igihe bataye bose bagakinga buri wese amenya ubuzima yego icyo dukora ni ugura tumwe kamera hariya werekane neza niba buri wese niba aba afite izi ebyiri urabona ko ari ni iz'uyu musore izi ni izanjye izi zifite udusego imifariso ni iz'uyu musore izi ngizi ni izo zanjye nk'uko yabivuze iyi ngiyi ngo niyo umwana yari aryamyemo iyi ngiyi niyo yari aryamye muri iriya izi ni zo zabo ubwo rero ndi kubona ahubwo njyewe nk'abavandimwe ndi kumva ahubwo tugiye kubatuma hano ni uwo mugabo twaramubuze ahubwo kuba umudamu wambwiye yuko muri inshuti ze za hafi ibyo biroroshye ahubwo icyo kintu mugomba kuzamuzana tukabikemura tukabiganira njye narubona nzi ko ari uko bimeze telefone ndi kumva bamamagaye ese ubwo koko
Alo? Ngo bigenze bite? Nakubwiye ni oya ndaje mu kana ngo ndi buti. Birakomeye se? Madam Singa wawe. Oya she ndaje mbabare. Uko injirana na madamu mu cyumba ngo hari imenyetso ngo yabonye sinzi ko nwe yabibonye ariko ngo bigaragaza ko nyine ngo hari ukuntu mwanaze kuganira nawe yego rero yenda kugira ngo tunagire safi kugira agende message ndamwaho umugabo sibyo yenda byashobora ko yenda safi zamubwira ati dore message nimara kwigeza yo dore ko bancubije ako bancubije kugira ngo abashe kumenya byibura akiri fatizo n'icyo mwamuri kumusaba cyo kubwanje nabanza kubashimira kubera ko mubaye nka marayika mu rukundo rwacu nizera ko hari inkuru nziza muzatutumikira mukatuzanira cyane nubwo yahimbye ibintu abeshya ariko Imana izi byose mwamubwira ko mukunda nkuko bisanzwe ikindi cya kabiri mukamubwira ko yakwibuka abantu byonyine anatekereze ku bana niyo atatekereza kuri njyewe gusa urukundo mukunda ntiruzahinduka atekereze ku bana atekereze ukuntu bizanjya ku mutwe gutunga abana batatu nkishyura inzu nkagira gute mukazamumbwira ikindi icyo kuba naramuciye nyuma cyo ntagihari ashobora kuba njyewe ukuntu mbibona ashobora kuba yarabonye mu rugo nta kintu kihasigaye ntihandi n'imyenda yo kwambara niba naratangiye kuyitanga afunze nuko nsigaranye nzadutanga kubera yuko ntago abana ntibazajya baburara imbere yanjye ikindi cya kabiri n'izi ntebe nzagera igihe nzitange kubera yuko kugira ngo abana bamfireho mbigenze gute ubundi urabona ujya gusaba ibira ko ufite uruhinja urumva icyo kintu ntago cyoroshye ubwo rero nimumumbwira muzamubwira ati basi ita ku rukundo rw'abana utekereza aho wasize abana utekereza aho wasize umuryango basi namwe nk'abantu b'abagabo mwe mwagira uburyo muduhuza gusa ndabona safi bihindutse ntazi ukuntu mbanze nambutse ubutumwa bwanjye mpite nsimba kuko nyine nanjye ntabwo binyoroheye nk'uko wari wantumye ku mugabo wawe mu by'ukuri nanjye ntabwo mfite ibibazo bimereye neza nanjye ndaremerewe ariko nyine ngomba kurwana ishyaka kugira ngo ikibazo cyawe gikemuke ariko nanjye ndwana ishyaka kugira ngo icyanjye gikemuke kuko nanjye ntabwo meze neza mfite byinshi ndi guhangana nabyo umugabo twaraganiriye ariko ubutumwa yamaye ntabwo ari ubutumwa bwiza twe twagira ngo tubane tumenye uko uruhande uko bigiye bimeze kuko njye twaraganiriye yambwira ngo ariko ubundi safi ni gute uvuga ibyo ngibyo waba uzi ikintu cyatumye mva mu rugo nari nawe se ufite ikimenyetso cy'uko ibyo ari uko byagenze nari ndi mu mutima wawe nk'uko njye nabwiye nose nimba umwe yari avuye muri dushe cyangwa bose bari bavuye muri dushe bagira ngo umwe yisige ni gute wumva yuko baba barakoze ibyo ngo njye mfite ikimenyetso ari nabwo butumwa yambwiye ngo nze nkubwire ngo afite ikimenyetso ngo yaje mu cyumba ngo asanga ngo kubure hari ukuntu bimeze ngo none ngo undi nawe yicaye muri salo nk'umuntu umaze kugira ibintu mutunganye nawe none ko mufite umwana w'uruhinja ni gute watekereza ibyo ngo ese ibyo kimenyetso uvuga aba ari umwana wakihashyize ni gute watekereza yuko umugore yakora iryo kosa gusa kamera yahise izima turangiza kuvuga ibintu byinshi ariko ibyo twaganiye mu gikari ntabwo ari ngombwa ngo mbishyire kuri kamera kuko twabiganiye biri private rero ntabwo nabishyira kuri kamera gusa nk'uko uyu muvandimwe arahangaha turakora ibishoboka byose ngiye nzanizwa no kubona umuryango wongeye kwiyunga mugabo yongeye kugaruka mu rugo ye mumubwirira ati n'ubundi twashakanye duhera kuri zero niba nagize ikibazo ko ibintu bidushizeho agafata umwanzuro wo kugenda akabinsigamo mubwira ati uzaze uko biri kose n'ubundi muzafatanya wenda mu bicemo ariko ngiye icyo mpaka nacyo ni uko icyo kintu kitigeze kibaho mu maso y'imana ok mu by'ukuri njye mureke ngende ubutumwa nari mfite n'ubwo ngubwo gusa paka ubwo turaza gukomeza kuvuga turebe ukuntu twafasha umuryango wiyunge nawe mbanjye gukemura ikibazo cyanjye kandi ni ukuri ndabashimira mwese twari tuzi ko n'uyunguyu ari buze ariko kuba yaje n'iby'agaciro rero munyihanganire kandi mwakoze cyane paka imbabare mfite byinshi ngewe mu rugo mwanya ibintu ntabwo biba byoroshye nyina nyine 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 tujyanira
hanyuma rero rero papa ngo bwese ubwo nawe rero rero ngondo binde bikiriho nuko wenda twazare ukuntu yenda twinginga uwo papa hanyuma kaza akaganirira hamwe ko mwebwe muri kuvuga ukanyu naho ndagatanga ibiziki byo ndi nawe katanga ibyiwe byibura bama muri hamwe ndumva byo genda bishobora gutanga umusaruro wenda buri abantu bari kuvugana banegeranye hari byo yenda ushobora guhisha uzi yenda umugenzi ahita avuga cyangwa umugenzi nako bayahisha no kuzi kwa mutuvu njye ndumva byo byaba byiza cyane ko nanjye ubwanjye nk'umuntu nshuti yanjye ntabwo narinzi ko ibyo bintu wenda yaba binyekeraho nubwo bivugwa bivugirwa hanze njye ntabwo yari yangeze iyo message byabyiza yuko nyine mumuzanye akayivuga turi kumwe akanani bari kubinshuza akabinshuza turi kumwe nange nkamwisobanura nk'abantu turi inshuti yego ndumva ibyo byaba ari sawa ubwo byabyiza hanyuma mero komeza bihangana komeza urwanye rwanye ko byanze bikunze y'ibintu yenda abantu bateye intambwe babigenjemo yabigiye gukemuka kandi burya ngo umuntu iyo umuntu yinjiye mu kibuga arakena niyo yaba atabizihirwana hagati agapfa gutera gukabona cyane hanyuma rero kumva ati reka rero tubasezere tugende turene ukuntu ibintu bizagenda ariko byanze bikunze bizagenda neza murakoze cyane.